Hey beautiful people, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Abubatsi, abari muri kariyeri ya hospitality, restaurant, abarobyi, abari muri kariyeri ya forest, gutema ibiti, uyu munsi iyi link mbazaniye irabareba cyane. Link y'uyu munsi ni muri Portugal. Tugiye kwerekeza muri Portugal. Today we are going to talk about Portugal Seasonal Work Visa. Ubu tuvugana aho waba uherereye hose ku isi ushobora kwa applyinga usaba ino season work visa yo kwerekeza muri Portugal. Muri iyi video ndakwereka akantu ku kandi step by step uko wakwa applyinga kuri no Portugal Season Work Visa, nguhe na website ushobora gukoreraho application. Iyo website uranahasanga position zose zihari muri no season, noneho urebemo izikubereye ushobora kwa applyingaho usaba working season visa yo muri Portugal. Ino website ndi buguhe iragufasha kuba wahura n'umukoresha wawe, employer. Ubundi numara kumubona bikorohereze mu kwa applyinga usaba visa umaje kubona umukoresha. Ntabwo mu by'ukuri bigoye. Niba uri umunyeshuri muri Afrika ushobora guprofita ino opportunity. Si ku banyeshuri gusa, nawe usanzwe ukora uri mu kazi ushaka kwa applyinga kuri ino season work visa. Ubundi se season work visa ni iki? Season work visa ni akazi gatangwa muri sama kamara igihe gitoya, short time, amezi 3, 8 kugera kuri 12, kandi kagatangwa muri careers zitandukanye nk'uko nabikubwiye nyitangira: ubuhinzi, uburobyi, forest, amashyamba, hospitality, restaurant. Ni nyinshi cyane zino position ziba zihari. Nawe nuhagera urakomeza ukore research urebe izikubereye zihuje n'ibyo ufitemo knowledge. Cyane cyane muri ibi bihe tugiye kwinjiramo bya Christmas, amahoteli menshi muri Portugal agiye guhayaringa abakozi ku bwinshi binyuriye muri no season work visa. Si ibyo gusa, kuko no mu gisata cya construction abafundi bari included muri no season work program. Ubu rero ntatinze ngiye kukwereka ukuntu wakwa applyinga kuri no season work visa. Gusa hagati aho nkwibutsa ko muri Portugal igufitiye n'izindi opportunity, urugero nka job seeker visa na nomad visa. Iyi nigeze kuyibabwiraho muri video zanjye zabanje. Ku muntu wenda wifuza kumenya birambuye kuri nomad visa ashobora gusubira inyuma kara muri video twakoze, niyo yareba kuyo twavuze kuri Colombia, yabasha kugiraho ID ifatika kuri nomad visa. Ubu rero Portugal igufitiye nomad visa, ifitiye no job seeker visa, naho ushobora gucishamo amaso ukagerageza amahirwe yawe. Reka twikomereze nino twari turimo tuvugaho ya seasonal work visa. Muri Portugal visa bafite kuri iyi season visa ziramoko abiri. Iya mbere ni short stay visa, bakagira na temporary stay visa. Izi visa zirahendutse cyane, ntago wabyizera. Igura amayero 80.
imagine amayero 80 ni amafaranga make cyane ugereranije na profit iyi visa itanga, cyangwa se unagereranyije n'ukuntu izindi visa zo mu bindi bihugu zigiye zigura. Irahendutse n'ukuri. Ku kijyanye na duration cyangwa se igihe imara, iyi short visa imara iminsi 90, ubwo ni amezi 3. Naho iyi temporary stay visa yo imara amezi 12. Urumva ni umwaka umwe uri mu kazi kose. So mbere yo applyinga rero hari documents usabwa. Iya mbere ni application form. Ino application form ushobora kuyidownloadinga kuri official website ya Portugal, nayo ndaza kuyigusigira. Ndaza no kuyikwereka muri no video urebe how it look like. Document ya kabiri usabwa ni passport. Ugomba kuba ufite valid passport. Document ya gatatu ni agafoto ka passport gasanzwe, murakazi kujuje ibisabwa. Ikindi ugomba kuba ufite returning ticket. Mbere yo kugira ngo uhabwe ino visa ugomba kwerekana ko ufite itike izakugarura yonyine. Si ibyo gusa, kubera ko ubugiye no mu bihugu by'amahanga ugomba kwerekana proof y'uburyo uzabaho, aho uzaba, accommodation, ibyo uzarya n'ibindi bitandukanye. Indi document usabwa ni travel insurance. Indi document y'ingenzi cyane ni contract ituruka kuri wa mukoresha nakubwiye. Mbere yo guhabwa visa ugomba kwerekana akazi ugiye gukora muri Portugal. Rero ntugire ikibazo cyo kubona umukoresha, kuko ino website ngiye kuguha iri powerful cyane ku buryo wayikuraho ama job offer wakoresha applyinga usaba ino visa. Nkwibutsa ko mu gusaba ino visa ugomba kugaragaza proof y'uburyo uzabaho, accommodation, aho uzaba. Rero ngiye nakugira inama nko kuri iki cya accommodation kutabookinga hotels, ubwo ukaba washakisha inzu ukodesha kugira ngo wirinde guspendinga amafaranga menshi nkaho wagiye mu butembere kandi mu by'ukuri waragiye guhaha. Shaka inzu iciriritse wakodesha. Gusa kuri iki cya accommodation don't worry about it. Company nyinshi hano muri Portugal zikunze gufasha abakoresha babo kuba babona ahantu ho kuba, ndetse bakita no kubijyanye no kubishyurira aho baba, bakabaha amacumbi yo kubamo for free. Kuri zino positions ndi kuvugaho hari ibihugu bitakwa visa. Ndaguha urugero nk'ibihugu byose biri muri Europe. Niba uri muri Europe ntago ari ngombwa kwaka visa kugira ngo ukore kano kazi. Oya, urapplyinga bisanzwe usaba akazi ukakabona ugahita ukora, kuko visa uba ufite yo muri Europe ibikwemerera kuba wakora muri Portugal. Ariko ku bihugu byinshi byo muri Afrika visa ni ngombwa cyane ku muntu wese wifuza kwerekeza muri Portugal. Hari abari kwibaza bati ni gute, ni hehe twakwapplyingira ino season work visa? Nakubwira ko aho waba uherereye hose, nkuko nabikubwiye ntangira, wemerewe kuba wakora application yawe. Biri open ku bantu bo ku isi hose. Aho waba uherereye hose wemerewe kwa applyinga. Kenya, Angola, Rwanda, Burundi, Tanzania, Botswana, Ivory Coast, Nigeria, hose aho waba uherereye hose, South Africa, Botswana, wemerewe kuba wakora application yawe. Nuhagera selecting igihugu ukomokamo.
uselecting destination country, then uselecting ubwoko bwa visa ukeneye. Nta yindi, ni Portugal Seasonal Work Visa niyo ugomba guhitamo. Numara kubikora byose, harafunguka indi window iriho list of documents like visa fees, application form, uhite uyidownloading ubundi uyuzuze neza witonze. Nurangiza step zose, uzaka appointment kuri Embassy ya Portugal ikwegereye, ubake appointment ya interview. Abantu batandukanye guturuka ku isi hose ino application barayikora. Nifuza rero ko nawe wagerageza amahirwe yawe niba warifuzaga kubona akazi muri Portugal cyangwa kuexploring. Benshi muri mwe baba bahangayikishijwe n'ukuntu babona umukoresha. Reka mbahe izindi website zishobora kubafasha kubona umukoresha mu buryo bwihuse. Ukaba wabona job offer, ukaba wakwapplyinga mu bambere. Ushobora gusura na Indeed, ushobora gusura InfoJobs, EURES, employment, ndetse n'iyi ngiyi seasonaljob.in.portugal.com turi kuvugaho. Ndizera rwose kuzakura umukoresha nta kabuza. Iyi seasonaljob.in.portugal.com yo ndayikugezaho hano. No video irarangira amaje no kukwereka kuri page yabo uko biba byifashe. So mu gihe urangije steps zose, urangije interview, bigufata hagati y'iminsi 15 ndetse n'iminsi 60 kugira ngo process za visa zibe zirangiye ubu yibonye. Aha hasi uri kureba, iyi ni ya website nakubwiraga, VFS Global. Ngwino hano uhitemo igihugu cyawe, uhitemo igihugu ukomokamo. Muri no video nagiye mbereka ama strong website ushobora gukuramo akazi, harimo na seasonjobs.abroad.com. Nuhagera urasanga seasonal jobs zihari ziri available, ubashe kuba wakwapplyinga kuri imwe muri zo, iraba yabaye selected, uraba wahisemo. Iyi ureba imbere yawe ni official website ya Portugal, aho ushobora kubookinga ya visa appointment n'ibindi bijyanye na embassy. Ni byinshi twaganira kuri no season work visa, ariko igihe ntago cyabitwemerera ko byose tubimarayo. Gusa ndizera ko iby'ingenzi byagufasha kuba watangira twabivuzeho bihagije. Nawe ushobora gukora research ukongera information wari ufite kuri Portugal ndetse n'ino season work visa niba wari uyitegereje. Ikindi kandi ikibazo wagira cyangwa igitekerezo wagishyira muri comment turazisoma tukanazisubiza iyo bijyanye n'ibyo tuganira hano kuri no channel yacu. Have a good time. Goodbye.